ko nkiyandira mu kuntu yaje kwa kumuntu ajya kuryama hari masasta z'ijoro ngiye kujya kuryama kenshi ndafata umwanya wo gusenga nyiri nk'umukristo wese mfata guitar mfata na bibilia zaburi 98 ntangira gusoma umurimbiri w'iteka indirimbo nshya none aho gira nkomeze nsome ibyanditse numva hari tangiye kuza andi magambo atandukanye n'undi gusoma donc nasomye amagambo ya zaburi 98 aho gira nkomeze nsome ibyanditse ahubwo nkumva wagira ngo umutwe wange arakuzamo ibindi bintu mfata ikaramu numvaga bindushije imbaraga mfata ikaramu ntangira kubyandika amagambo ko aza mu mutima nkayandika ndangije ndabisoma maze gusoma mutamura ko ntazayiririmba numva kwandika iri ndirimbo mu 97 nubwo nari nkiri muto sinari muto cyane imyaka nifite yatumaga mbona ibiriho biraba mbona igihugu ko kimeze umwije muri mu gihugu so numvaga ntashe ntazayiririmba kubera ibihe munabonaga numva je nagize hano 94 mu kwezi kwa 8 numva igihugu cyari kijimye pe kandi sinari muto nari icyo gihe 97 nandikiye ndirimbo nari mfite imyaka 20 hafi numva rero nari nashobora kubona ko igihugu kimeze so maze kuyandika muko aramaze kuyima sinasobanukiwe ko ari ubuhanuzi ahubwo nese numva ko ntayiririmba bavuze naba ngiye gushinyagura ngiye kuri mu mvugo ngo abo komera z'isi bose bazaza bareba ibyo Imana ikora bahamye ngo u Rwanda rufite Imana nkumva agira ngo nabashinyaguye nese mfata ikaye nayanditsemo ndayihisha ndayibika ndetse igihe kimwe ashobora kuba impamvu yo gupfa cyangwa gukira k'umuntu impano y'uburirimbyi ishobora gukiza amarangamutima abanyarwanda barakomeretse barababaye abaririmbyi rero mushobora kugira uruhare mu isaramitima twamaze iminsi turi hamwe muri retreat tuganira dusenga noneho barangije bavuga ngo turashaka muri iminsi turi hano mwandike indirimbo cyangwa se ushobora kuba uyifite indirimbo yo gusengera igihugu indirimbo yo guhumuriza abanyarwanda indirimbo ijyanye n'abanyarwanda arongera avuga yongeraho ikintu ngo ushobora no kuba ufite indirimbo y'ubuhanuzi yandi murenda arayibagiwe bavuze gutyo mitanumva umuntu yari arayoboye gahunda avuze gutyo mitanumva nsa nk'ukozwe ku maso nibuka yandirimbo urakuza uko yandirimbo ishobora kuba y'ubuhanuzi ntangira gutekereza kuri ya magambo bake baravuga mugende mwese muriri muzane izo ndirimbo mwanditse cyangwa usanganywe muze turaza kubaha umwanya buri muntu aririmba afata umwanya aririmba indirimbo ye abantu baraza bararirimba ngezweho nawe mfata umwanya mfata gitari ndaririmba maze kuririmba mpitamo nagira ngo hari ikintu gihinduse muri sala aho twari turi ko abanyamahanga barabasimuriraga n'abanyarwanda bakayumva nyine ubona wagira ngo hari ikintu kibaye muri sala ku buryo nashoje kuririmba twiye abantu baravuga bati mubibura indirimbo ntizaburimo wabyakiriye ute nkomeza kubona kwizerwa kw'Imana urabona indirimbo imaze yasohotse muri 2000 nayanditse muri 1998 kubona ikigaruka nuko suko ari indirimbo iririmbitse neza icurangitse neza bitangaje ahubwo nuko hari ik'Imana yakoze abanyarwanda babibuka nuko kuvuga ngo turashaka kongera guhamya ko hari iby'Imana yakoze so yigaruka gutyo mitwe y'abantu cyangwa abantu bongera kuyisaba ngo ntibure ni nko kuvuga ngo koko iby'Imana abuze twarabibonye turashaka kongera guhamya ko twabonye Imana ikora koko so navuga ko ari ni nk'aho abantu bari baravuga ngo iriya ndirimbo wongere uyizane twongere duhamye kugira neza kw'Imana cyangwa ubwizerwa bw'Imana yarasezeranye irasohoze iby'Imana yavuze turiho turabibona kandi twiteguye gukomeza kuyibona ni icyo mbona ubwizerwa bw'Imana ibanga ryayo ryabaye yaje mu nzozi byagenze bite kugira ngo wandike iriya ndirimbo ngiye kuvuga ngo narice ndayandika naba mbeshye nkunda kuvuga ngo hari indirimbo umuntu icara akandika ariko hari n'indirimbo Imana izana tu utabigize mu ruhare kubera ko nk'iyandirimbo ukuntu yaje kwa kumuntu agiye kuryama hari masasta z'ijoro ngiye kujya kuryama kenshi ndafata umwanya wo gusenga nyiri nk'umukristo wese mfata guitar mfata na bibilia zaburi 98 ntangira gusoma umurimbiri w'iteka indirimbo nshya none aho gira nkomeze nsome ibyanditse numva hari tangiye kuza andi magambo atandukanye n'undi gusoma donc nasomye amagambo ya zaburi 98 aho gira nkomeze nsome ibyanditse ahubwo nkumva wagira ngo umutwe wange arakuzamo ibindi bintu mfata ikaramu numvaga bindushije imbaraga mfata ikaramu ntangira kubyandika amagambo ko aza mu mutima nkayandika ndangije ndabisoma
maze gusoma mutamura ko ntazayiririmba numva kwandika iri ndirimbo mu 1997 nubwo nari nkiri muto sinari muto cyane sinari muto cyane imyaka nefite yatumaga mbona ibiriho biraba mbona igihugu ko kimeze umwije muri mu gihugu so numvaga ntashe ntazayiririmba kubera ibi nabonaga numva giye nagize hano 1994 mu kwezi kwa munani numva igihugu cyari kijimye pe kandi sinari muto nari icyo gihe mwenye na kwenye nani nani kiondiri mo na hifti mja kama kumya viri hafi umbarero nari nashora kubona kujihu kuchimez sa maze kuyandika mukara maze kuima sinasua nchini yuko rubhanuz ahabu na sisi nuko na yiri maze sina na wanjie kushinyagur njia kuri mnyo fanga ngabo kumera zisu zisibo seba zaza baribu jima ni kora bahamia ngurugwanda hifti maana mvajira una mashinyagui na sisi fata ikaya na yandi semu ndaihish ndaibi kandi sisi je chimge sinavuga n'umuntu wakoze ubukwe kwa ntwe shora muze hari umuntu wakoze ubukwe mfata yandirimo mpindura amagambo ndabaye ndirimo n'undi ntanu nzayiririmba reka ngiri ubukwe ariko nyihindiye mutano mvambuza amahoro ntazi impamvu nyisubiza amagambo yayo noneho ehe narayimbye mu gubukwe narimbye ariko bazi kuri mba mvambuza amahoro ntazi impamvu numva mbuza amahoro mitanyisubiza amagambo yayo ndangije rimwe turi muri cyo giye yari Antoine Taisire ari muri AAA akora n'undi muryango wo mu Bwongereza n'abandi bantu baturutse ahantu hatandukanye mu bihugu bitandukanye bagira gahunda y'isaramitima batumiza abarimbyi batandukanye mu gihugu mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu ndavuga ngo batugaragaza batubwira ngo umuririmbyi ashobora kuba impamvu yo gupfa cyangwa gukira k'umuntu impano y'uburirimbyi ishobora gukiza amarangamutima abanyarwanda barakomeretse barababaye abarimbyi rero mushobora kugira uruhare mu isaramitima twamaze iminsi turi hamwe muri retreat tuganira dusenga noneho barangije bavuga ngo turashaka muri iminsi turi hano mwandika indirimbo cyangwa se ushobora kuwifite indirimbo yo gusengera igihugu indirimbo yo guhumuriza abanyarwanda indirimbo ijyanye n'abanyarwanda arongera avuga yongeraho ikintu ngo ushobora no kufite indirimbo y'ubuhanuzi yandi murenda yibagiwe bavuze gutyo mitanumva umuntu arayobora gahunda avuze gutyo mitanumva nsa nkukozwe ku maso nibuka yandiri murakuzi ko yandi mushoko ari buhanuze ntangira gutekereza kuri ya magambo bakaba baravuga mugende mwese muri muzane izo ndirimbo mwanditse cyangwa usanganywe muze turaza kuba umwanya buri muntu aririmba afata umwanya aririmba indirimbo ye abantu baraza bararirimba ngezweho na ifata umwanya fata gitari ndaririmba maze kuririmba mitamuro hagira ngo ari kintu gihindutse muri sala aho twari turi ko abanyamahanga barabasimuriraga n'abanyarwanda bakayumva nyine ubona wagira ngo ari kintu kibaye muri sala kubyo nashoje kuririmba abantu benshi baza kungana bambaza ngo iyi ndirimbo wayanditse ute bite byayo kugeza ubwo numvaga ntaramenya agaciro kayo natangiye kumenya agaciro kayo imaze gusohoka muri bibiri aho abantu batangiye kumva ubuhamya numva nk'umu nimwe ibintu byankozeho n'umuyisilamu wampamagaye antumiriwe mu rugo ngo dusangire arambira ngo ngiye ntabwo ndi umukristo ariko iyi ndirimbo numviza n'ibyiringiro muri jye no mu banyarwanda undi muntu aravuga ngo iyi ndirimbo ngo mwaririmbye muri stade tuyisora twese muri stade amahoro ngo mwaririmbye muri stade ngo numva agira ngo hari uduce turi gusa numva agira ngo ni nk'umuntu gufata uduce tw'umubiri wanjye atwegeranya yongera kumbumba nkongera nkabo umuntu ngiye nampura n'abantu benshi bampubuhamya no ntangira kumva ko yandirimbo irandenze nkuko nticiye ngo nyandike mu bitekerezo byanjye nk'umuntu nk'umwanditsi wundi yanicara nkandika indirimbo kuko nicye nkandika ingi iheruka gusohoka nyine yaturaje ariko hari indirimbo utandika Imana izana tu ikakwinspira se niko indirimbo yaje niyo mpamvu iyo mbona iby'Imana ikora nuko Imana yagisohoza ibiri muri iyi ndirimbo mbona kwizerwa kwayo tumbona kandi ni indirimbo irenze umuntu ni indirimbo Imana yitangiye kandi ntiyayiha idini iha abanyarwanda muri rusange watangiye ariko yivuze iki muri kariyeri yawe ivuze byinshi kuko niyo ndirimbo abantu bamenyeho niyo ndirimbo ya mbere nasohoye iyo ndirimbo ya mbere nasohoye siyo ndirimbo ya mbere nanditse ariko niyo ndirimbo ya mbere nasohoye urumva rivuze byinshi ivuze breakthrough ivuze ya yatangiye yitwa Uwiteka araje urumva kwari kuvuga ngo hari ibyo Imana ije gukora mu gihugu cyacu noneho igihe uzina rirakora ko kundi tangirimba muri mbiri witeka ni titre abantu bitoroshye ko bayifata ku buryo benshi bahitaga muri mbiri witeka nyisubiyemo ije ubundi muri arena
nibwo nahise nyita muri imbere witeka donc yari suite yewe ni isotse je wundi duhuri muri abahanzi benshi bizwa ari kuvuga ngo uwiteka araje noneho natwe turaje gushima kuko uwiteka yaje akagira ibyo akora so ni suite logique y'iby'Imana hari iby'Imana yakoze kandi natwe twaje gushima ya ufite indirimbo wanditse n'ubundi kutasobanura cyazo cy'ubushobozi cyari cyazo kiri yagiye gusohora indirimbo ntabwo byaje byoroshye wandikaga indirimbo ariko kwisohora ntabwo akinjye twa dufite studio imwe niba nibuka neza hari muri Kigali ahantu bita kwa w'Imana yari diskete wagendaga cyane muri diskete kandi ukagenda ufite umwanya ushobora kuvuga ngo tanya album so nabyo amafaranga ntiyarahari donc rimwe ndibuka nigeze gucomeka microphone muri radio na gitari kugira ngo ncurange ndebe ko nasohora indirimbo nsohore muri radio kuri ako bonaga nta yindi nzira so now nta bushobozi bwari buhari nta abantu babyumvaga cyane nk'imine modern music abantu bayumvaga cyane so yeah eme uherutse mu bitaramo mu Bwongereza wahuriyemo na Mbonyi ni ibitaramo byagenze nyika ari kumushambere warutamiye ya ni gahunda mu Bwongereza mu byukuri ari gahunda ya Women Foundation ariko ni gahunda ntari natumiwe na Apotre Mignone ahubwo abantu aba Women Foundation ishami ryo mu Bwongereza nibyo ryaryantumiye so kinyera ko tudakorana tukorana mbo nyine kora ko nta bacuranzi twari dufite abo twari twizeye kutarukora ntibabonetse so turafashanya twese tukiyobora worship indirimbo mwakoranye ariko nta mashusho ifite habaye imiki nta cyabaye abantu nshaka ndakoze icyo kibazo ko nta kintu cyabaye kidasanzwe twarayikoze ariko ntitwatekereza amashusho uzanshake hari byinshi imana yakoze ari mbonye ari wategura cyahitaramo cyo muri Kenya noneho abanyakenya bari baje kumukoresha interview baratinda noneho igihe cyacu gukora clip kigera ataraza rero yahageze turangije abandi barangije dutatu mufata wenyine nta yindi mpamvu yabaye twese twahuriye aho hantu hamwe ni nkuko n'ubundi byanabaye kurimba bose baraje muri studio bararirimba ariko ko yakore muri studio wanje ngira studio recording studio hanyuma muri video bamwe ntibahari nka James Daniel ntibari bahari nabo bafatiye amashusho muri America aho bari noneho turabihuza yego eme w'Imana ni kumbuza abantu gitaramo cyarwe na Shimana ku cyumweru iki gishyake kirimo niki performance n'uburyohe pe nuba tekereza abantu bakunda bahuye bari kuri stage imwe ndakuvuga ngo okay tujya tugira injyo kuvuga ngo giye umuntu kumva umuntu avuga ngo giye nkunda kumva kanaka nkurikira kanaka abo bantu hafi bose abantu bakunda bazabahuriye kuri stage imwe twese turaho tuje nk'umuntu umwe tugamije guhimbaza no kuramya umwe wese mu buryo bwe ariko nize n'ikintu cyiza pe sinzi ukuntu akibasobanura ko nawe utekereza icyo kintu abakunda umwe umwe ntabwo bazagira akanya ko gusogongera kuri umwe umwe n'ubundi umuntu azagira umwanya leading ariko abandi bamubackinga ni ukuvuga ngo niba twese turi kumwe kuri stage ni ukuvuga ngo umwe leading ariko ya team yose mu backing umwe azagira akanya ko kuri indirimbo ye n'ubundi ashobora kuri indirimbo ye ari indirimbo ye ariko ya team kamu backing tujye kuri turaje yaje gute mu kuyandika byagenze gute mwese muhurira hamwe mu gitekerezo cyo kwira indirimbo muri kumwe turaje urumva hari icyo gitekerezo cyo kuvuga ngo tuje gushima Imana noneho turavuga ngo turabwira tubwirana hagati yacu ko ninge bari bashyizabye ko nyobora iki gikorwa technical team ndabwira mureke buri muntu yandike noneho duhuriza hamwe ibitekerezo turebe ko twasohora indirimbo noneho mbonye bitinze biro biratinda kandi nari mfite urugendo ndavuga nshobora kugenda nta kintu kirakorwa mpita ndayandika nkora lyrics nyiramagambo nkora na melody noneho ariko nyuma bagenzi turayitangira tuyikorana noneho nge nyuma abantu bagiye bagenzi banjye kubaje kuri mbabake bo bagira input bashiramo nyine muri lyrics cyangwa muri melody ariko ideya yari kuvuga ngo noneho
tuje gushima numvije mu ijambo rimwe niba ngo turaje abo abimana yagiriye neza abo yakinyuruye yakinyuruye ibigunire katwambika amashimwe donc tuba tuvuga iby'Imana yakoze mu buryo cyangwa ngenda mu buryo buri politique cyangwa mu buryo nyine mu buryo bweruye buziguye cyangwa se donc mu buryo bwumvikana cyangwa se mu buryo bujimije ariko tuba tuvuga ijambo rimwe kuvuga ngo abimana yagiriye neza mu gihugu cyacu turaje tuze tuje gushima yafashe igihe kinini kitari kinini cyane ariko nani si gito nibaza ko yafashe byose hamwe n'amashusho isha kwifashe amezi arenga abiri eme buri muhanzi wese yasa byumva cyangwa harimo nabo mwaganije barabura oya numva iki kintu nta muntu utacyumva keretse sinzi gusa nta muntu utacyumva kubera ko impamvu nuko twese turi umunyarwanda hari n'uwambwiye ati uretse no kuvuga ngo tuje nk'abanyarwanda umuntu arategeje kugitike umuntu arategeje kugitike yavuga ati njye reka nshime kuko nanjye hari iby'Imana ngejejeho so abo twabwiye bose kandi tukababyitabiriye neza nta muntu watugoye kubera iki Ben arimo ariko chance nawe urimo chance yaragwaye ariko ni byiza chance icyo gihe chance yararwaye bagomba kuza mukabona twari turakora ku mibare tuvuga duti nidutinda biraza indirimbo ntizasohoka vuba tuvuga reka turi abari available so rero Ben yagomba kuzana chance ku chance yararwaye atakora Ben wenyine nta buryo muri guteganya ngo kugenda mukora mobilisation kujya mu matorero cyangwa sandi ariho sahuri abantu benshi buryo muri gukora mukabura amaga mukora bitaramo mukuza ubu ngubu urebye iminsi yagiye abo imbaraga tuguzushye mu gutegura mu kwitegura ariko hanyuma mu ma eglise ahubwo abashumba no bagenda basansibiriza ariko abantu barateje muri rimbiro witeka kantu gato okay muri rimbiro witeka indirimbo sha kukwaje gukori bitangaza mu gihugu cyacu ikiganza cye kiburyo nukuboko kwe kwera abiza